Mwami wanje Yesu, katuku wako kwanje, isira ruhije, isha kakuna niza, umu shawazi, unirangoneshe, umu shawazi. Yesashimwe bene data dusangiye urugendo rujya mu ijuru imene so Emmanuel wambaje muganira ijambo ry'Imana. Tumaze iminsi turebera hamwe kwizera kwa Rusi kwamugejeje mu Bisiraheli kandi ari umunyamahanga. Ibi bikaba bivuze ngo abanyamahanga kubera kwizera kwabaheshe kwitwa abana b'Imana. Hari abantu benshi bajya bibaza niba umuntu ashobora kuba umwana w'Imana kandi yambaye umubiri. Birashoboka biterwa no kwizera kwawe. Ibi kandi biguha isomo k'ibintu twizera dukwiye kubyatura. Ariko ntabwo dukwiye ko kwatura gusa ibyo twizera, dukwiye no kubaho guhuye n'ibyo twizera. Aha nakubutse intambwe eshanu zigana ku kwizera. Iya mbere ni ukumva. Twabonye ko Rusi na nyirabukwe bumviye mu gihugu kimo wabo. Tumenya Imana turi kure, hari igihe Imana tuyimenya, ukamenya Imana mu byaha, ukagira amahirwe ukamenya Imana. Ariko kubira ngo umenye Imana bisaba ngo hagire uyikubwira, bisaba ngo ugire ahantu uhurira nayo. Ubwo rero intambwe ya mbere ukumva, ariko se wakumva gute nta wavuze? Guro dusabye abavugabutumwa, ariko ubutumwa bukomeye ni ukuvuga Imana mu bikorwa aho uba. Ngo nabone imirimo yanyu myiza bahere kubahimbaza Imana. Ubwo rero Rusi na nyirabukwe bumviye ineza y'Imana muri Mowabu yuko ibetera Imana yabagendereye. Hanyuma intambwe ya kabiri ni ukwizera. Ntabwo abantu bumva bose bizera. Iyo umaze kumva ijambo ry'Imana urizera. Iyo ni intambwe ya kabiri, kwizera ibyo wumvise. Akenshi ubyizeza umutima kuko ntago bigaragara. Intambwe ya gatatu yo kwizera ni ukwatura. Ibyo wemera, ibyo wizera ukabivuga. Iyo ugeze ahantu utavuga ibyo wemera, ni ukuvuga yuko bigoye ko bikukiza wowe. Umuntu akizwa n'ibyo yemera. Uvuga ngo ni watura uzakizwa. Impamvu umuntu wese wakijijwe agomba kwatura. Intambwe ya gatatu ni ugufata ibyo watuye ukabishyira mu bikorwa, ukabikora. Intambwe ya kane yo kwizera ni ugufata kwizera kwawe kugahinduka ubuzima. Noneho ukabeshwaho, ntubeshwaho no kubuza ibintu, no kubuza amahame, ukabeshwaho ahubwo no kubeshwaho no kwizera. Imana iguhe umugisha. Uyu mwanya rero narimo nkwibutsa urugendo rwa Rusi. Rusi rwageze i Betelehemu asanze barasarura, niko bigenda. Murya mu Mana tujya tuhasanga umutsima. Ibwo i Betelehemu ni mu nzu y'Imana, ntimugahunge inzu y'Imana, ntimukayihunge umuhunge inzu y'Imana, inzu y'Imana ntimukayihunge. Iyo usomye mu bice biri muri Rusi handitse ngo Rusi ahumba mu mirima ya Bowazi amugirira neza. Ngo nawo mira afite mwene wabo w'umugabo we ngo umuntu ukomeye w'umutunzi wo mu muryango wa Elimeleki witwaga Bowazi. Ngo Rusi umuma wabo kazi abwira nawo matereka ngiye mu murima mpumbe imyaka nkurikire wundi wugirireho umugisha. Aramusubiza ngo genda mukobwa wanjye. Urimo ubona ko Rusi wuke ko Rusi ari umugore ukiri muto. Imirimo agiye gukora yari imirimo y'abantu ba nyuma babaja, imirimo y'abaja, abantu b'abatindi. Ibyo kuvuga ngo nzashakwa nande nkuko ndi mutoya, kunavuye mva abanyakwizera ni abantu badasanzwe. Yabwiye nyirabukwe ati ndi muto, ntabwo ngewe nazi i Betelehemu ngo twicwe n'inzara, ngiye gushaka aho njya gutoragura ibyatakaye ngo akurikira abasaruzi mu murima wa Bowazi. Ariko yagiye ataza aho agiye, kababwire ko abanyakwizera bagenda Imana ibamurikira. Ni ukuvuga ngo tugifite kwizera ntabwo bisaba kumenya byose. Icyo ukwiye kumenya gusa ni uko Imana ihari kandi Imana igira neza. Icyo cyo ntabwo gishidikanywaho. Ariko kumenya aho uza guhumba ntabwo uhamenya. Yaravuze ngo reka njye mu mirima mpumbi imyaka,
nkurikire uwo ni bugirireho umugisha. Aramusubiza ngo genda mukobwa wanjye nkubwire ko yaragiye atarahazi. Abanyakwizera bazabaho. Iyo umuntu afite kwizera ntabwo abivuga gusa. Urumva rusi byatangiye avuga ngo Imana yawe niza Imana yanjye ubwoko bwanjye. Ageze mu mimati ngiye no gushaka guhumba. Agiye guhumba mu bantu batari bene wabo. Wenda ntanasa nabo ariko waravuga ati simburongiriraho umugisha. Ndashaka kukubwira ngo wowe umuntu w'umunyakwizera ujye wicara wumve ko wumve gukora bikurimo wumve wakora ikintu utakwiye gukora n'icyaha. Ariko imirimo yose yo gukiranuka idafite icyaha ugomba kuyikora. Yaravuze ngo simburongiriraho umugisha. Afata ibikoresho byo guhumba hagarara mu nzira atogo bari gusarura simbura honja nkurikira abasaruzi. Ibishatse kuvuga iki? Umurima hano bavuga ni inzu y'Imana. Abasaruzi n'abakozi b'Imana. Imana irakuyobora ikakurangira umuntu uzagufasha muri iyo nzira. Umuntu uzagufasha mu by'iyi nzira. Imana izaguhe umugisha. Umenye umuntu muzima agufasha mu by'ubugingo. Ntabwo abantu bose bavuga iby'ubugingo ari abasaruzi. Kuko Yesu yaravuze ngo musenge Data wo mu ijuru yohereza abasaruzi. Kuko ibisarurwa ari byinshi abasaruzi ari bake. Nawe Imana iguhe uwugiriraho umugisha. Izaguha umuntu w'Imana wakuyobora mu by'iyi nzira kandi baba hari. Ariko ugomba kubisengera. Imana iguhe umugisha ukize neza. Kugira ngo neshe, kugira ngo neshe.